Rero turabatumiye ni ku cumweru cyangwa se niyinga niko bavuga mu kinyamurenge. Ngwinye. Niyinga. Akonga ko bakagutahemo bre. Mbere yaho dufite igitaramo ku wa gatandatu kizabera mu mabisi. Hano mu mabisi y'i Kigali tuzagenda dusetsa abantu tubintateninga mu mabisi umunsi wose. Muri inyo zose z'i Kigali. Zose? Zibye nyatutaramo. Utaramo buri muntu afite imodoka. Tuzabasanga mu modoka zabo. Zama gitangira kwiyamamariza ubu depute bije zatangiye guhenda. Akavuga ngo arakina ari muri drone, drone iravuye se muri zupe. Ubu bwo turabuhorana. Uriya mujamanje Sam ni mwabonye ko yagiye mu wadepe. N'ubu bwase ari ubu twebwe abakomediye batwita imbwa. Ubu kudutandukanya bisigaye byoroshye. Ni wa mudepite ngo cyangwa ni yamba. Njye ndashaka kwimenya nyuma y'uko ntakiretse Imana aza mu Rwanda. Akiva mu Rwanda kabisa ikintu cyose cyabereraga kuri social media. Mu Rwanda twe ntabwo twari nyine everything byari u Rwanda. Mwamuhaye iki ni iki? Nk'ibihe bintu bitatu ushobora kumbwira uvuga uti yishimiye kino kintu iki n'iki nicyo cyatumye noneho adahinduka kuvuga u Rwanda kuri social media. Ya makuru mfite ni uko ari mu Rwanda yanyagiwe umunsi umwe. Amaze kunyagirwa. Yaranyagiwe cyangwa yaranyagijwe? Imaze kuza uvuye muri Nigeria uje kunyagirwa. Oya noneho niyo ngiyo bayigiye banyagira iba yagiye iteze indege. Don't choose live. DJ Mu, urakoze cyane. Ikibazo cy'amatsiko DJ Mu. Ni kuri ATMC yasaga kera. Uwo ni Tom ariko ntago ajya ahinduka. Tom ntago ajya ahinduka. Urabona ko ni za swagaze zisanzwe z'aka ordinaire. Usibye kurushamo kugenda basi ke wetorewe nemeye. Ubonye nemeye. Dore mujyanama kuru. Uriya ntabwo yari TMC, uriya yari mujyanama Claude. Ariko kimwe mu bintu ngira ngo bituma umuntu ahinduka cyane, iyo umuntu ahinduranye inyogosho. Kwafe n'ibiryo. Ibiryo bikuyobotse urahinduka. No kujya muri gym. None se Tom ntabwo hariya byaba biramuyoboka? Tom nyine we ari ukuna maintaining size yiwe. N'umuganga wa z'amanuzi. Ariko DJ Mu nanjye kuva twamenyana sindabyibuha cyangwa nanuke. Vugisha ukuri. Wowe nyine ko rukuntu amamasazi yiyongera tu. Eh. Nyine niyo mpamvu umuntu nyine kubyibuha kwawe ntabwo ari ibiryo. Amaso ntabwo ihinduka. Byaba ni dream. Ariko nyine umuntu wabyibuye. Uri fit. Umva ariko nanjye urebye njyewe usibye uyu munsi wenda si uvuga ati Peter wenda yavuye kure ubonye nk'ifoto yanjye yakeruka avuga ati Peter yavuye kure ukuntu njyewe nteye noneho iyi foto nayo niba ikwereka nko mu myaka nk'itatu iri imbere uzavuga ati ariko abagenge bava kure ko kibuka neza Weya abanza ugasubiramo ku kantu neza ifoto urayireba ukabona waratwikaga cyangwa ukibutsa ukuntu wari uzi ko watwikaga ukuntu wari uzi ko wari urenze suzuka n'ukuntu ujya gupostinga agafoto uti ngiye kwatwiga ariko wakareba wazakareba nyuma nyine hashize igihe bro niko bimeze noneho kubajama tujye tubwizanya n'ukuri ushobora kureba ubu ngubu mu myaka itanu ishize ukareba ntabajama bajya babimbwira ngira ngo birambaho ukareba nk'umukobwa mwakundanaga ukavuga uti se ubu nk'uyu mukobwa koko namukunze gute nimbe niwo mwakundanaga kuko kiriya gihe kuvuga wenda ngo mwahuje vibe azi nk'umuntu wari ufite crush ari kuvuga koko kandi wabonaga arenze icyo gihe none se uba warahindutse biba byaragenze gute uramureba ko ubu nk'uyu mukobwa na mwana abantu bakanakubaza ngo be uriya muntu umukundiraga iki mwakundanye gute koko kandi wabonaga atwika koko nawe ujya ubona umuniga ukavuga ati ubu aratubeshya abaniga bara apugredinga ntabwo bajya batsubira inyuma uwo nguwo rero nkubwire
nkimara gutandukana nawe. Yahise araburiza? Nahise mbona rwose. Uzi ko atuma bakwita umuntuza. Ba bandi barimo shi. Shingwe. Shingwe. Dije mu ndabura. Ukaba waramuteye umwaka. Kandi yabivuze nawe ubwe. Shingwe. Shingwe se ni iki? Na wazi ibyo ari byo nta makuru afite. Urwaye indwara utazi. Urwaye indwara ntazi. Aka rero. Nakazakujyana ku muganga uzagusuzuma. Akangaka nakazakwishyurira isake y'ibara rimwe. Bazakoresha bakuvura. Reka genda n'amasake arimo. Akangaka uzagakoresha ugiye kumwitura umaze gukira iyo ndwara. Mwitura nde? Uwo muganga uzaba wakuvuye. Nutunaga muhariye. Indwara yawe izakira. Nitukunanira. Nitukure ubwuribanira nayo fore. Ubwuribanira nayo burundu. Ako gako twavuze ko ari iki? Oya, kanicare neza. Dore Brenda mwana wanjye. Ndakubwiye mwana wanjye, dore niso narakubyaye. Iyo ndwara. Y'umushingwe. Koko ni karande noneho. Ikomoka mu miryango. Niyo mpamvu yabisaba umuganga. Abashingwe se bigenda bite? Kandi agakoresha isake. Iba iyi. Rimwe. Yamaye nka gatatu twese. Uyu nguyu uko ari serious cyane. Anatwi ubwo umuganga umugezeho. Muganga. Agiye kugutuma umuti. Ari we sake y'ibara rimwe. Buriya wamugezeho wamubonye. Ariko se amasake. Eh, wamugezeho. My friend. Umuti wapi? Ikindi. We, kumwitura. Umuti ntara nawe ubona. Oya byibura wenda abonye inyitura no ari nini yapfa kugufasha. Ampaye. Sawa, iyo nguyu bizakemuka. Kora hano kandi. Nusanzwe. Brenda rero urumva yuko agiye kwivuza iyo ndwara. Iri serious kabisa. Oh sorry. Kubera yuko nta musore n'umwe. Mwazaramba naramutse. Amenye ko iyo ndwara uyifite. Niyo atanabimenya. Utarivuje. Byaya bihora bigwa mu mazi bigwa mu mazi ahubwo njye ndumva ko ari byo byabirenze maze imyaka ibiri nta n'uwo ndabona umuntu yamwizirikaho kugira ngo atazagwa mu mazi kuko iyo mutandukanye usubira inyuma ushobora kwirinda ko mutandukanye iyo mutandukanye umuhungu nibwo agiye ibibazo ni bya bintu njye ndumva kuri ba Kardashian iyo bakundanye n'abatipe basubira inyuma ariko hari umukobwa mu Rwanda w'umuslay queen ariko wanyumvishije nabi nawe ngiyo mutandukanye usubira inyuma kabaka kuba ye baba we buze ibintu bikubaho izo nkuru zimeze nk'izo ndizaba ari isi genda ureba muri relationship ze zose kora ubushakashatsi mutubwire nyine uze kutubwire ndababwire nimumbwire namwe mutekereza ugende ureba abantu bose badareba wa musani bakundanye urebe ibintu byamubayeho byatakaye mu mazi yewe data we reba na wa mujama wakora gutu business bakundanye yewe kubanza biriya bintu bibaho ubanza basirenze rero batarwaye iyo ndwara batera ishaba batera ishaba ariko hari umuti penzi w'i Kigali iyo mukundanye mukarekana umunsi ukuntu mwese mukwezi gutaha uhita ukora ubukwe ubu ngubu uri ubwo umugira ibanga reka nivuge n'umugira ibanga uwo ni njye abahungu dukorera muri iyi nzu bashaka kumenya uwo muntu azanza umva njye ntabwo njye arigirira ibanga
ushaka kubona umugabo ukundana nanjye nubwo niba bitewe n'igihe umushakira ubwo niba umushaka umwaka utaha tuzamarana umwaka niba umushaka ukwezi gutaha tuzamarana ukwezi tujya muri Amerika kuki uri kumvugira ibintu ninabikubwiye ko nzi ko tutajya tuganira ibyo bintu byari ari ibanga uzi abantu umaze guha viza ubwo nyine mwabumvise ariko nakarwara kade choice ariko uriya muniga ngo hari umukobwa ngo batandukanye ngo niwe uri kumugeza hariya hose ntabwo amakuru yafite ntabwo ndayagira neza nabimenye ngo ngo ntabwo mwari mu gihuza umva shoti urayitangiye yo ku cyumweru izi joke dukurakinze uri kumva wakwishyura nkangahe seti kaze mu kiganiro izi joke dukurakinze wakwishyura nkangahe ari muri sho uduhe tugenere ubwo tuzakora yaba ari nk'itike kwinjira nka 500 cyangwa 100 bitewe n'uko nazumvishe kabisa narindi guseka guhera zitangira kugeza uyu mwanya umuntu yakwishyura nka tebo ya 200 kabisa my friend udukize ku rundi rwego seti wese tuzamura mu ntera aka kanya hari umuntu numvishije Kigali ni n'uyu munsi yavuze ngo abantu bararakaye b'i Kigali abantu bafite uburakari bwinshi bwo kubasetsa ngo ni ikibazo abanyarwanda ntibagiseka ngo hatake basigaye bafite ibibazo biruta impano yacu tara nuko njye nuko usubira gushakisha izindi ujya kubasetsa bakabona ibibazo ari byinshi ahubwo twahisemo muri sho tuzatujyana inkoni niba adaseka tubakubite byibuze abarire byibuze ikinyamakuru cyandikwa ngo abantu barire nako nagashye nako nagashye abavugane nuko ujya mubakubita nibanga guseka nahoze numva uvuga kuri Brenda hari indwara afite natekereza ndavuga se televiziyo buriya hari ukuntu umuntu ayireba undi agafatira hagati buriya aho umuntu ufatira hagati uri kuvuga ati iriya ndwara Brenda afite nta muhungu wapfa kukwemera buriya hari abatashye bazi ko Brenda arwaye igicu umva ati ibintu byambayeho hano twaje tuvugana uribuka igihe na babu tuvuga ibintu ngo byo kwiba telefoni bishya n'ibishya twavuye hano tugeze kuri radiyo abantu barampamagara ngo dukomeze story ya telefoni ngo wibye telefone gute oya bari bayifatiye hagati kandi rero buriya wari gukomeza uvuga indwara ukongeramo abantu bakaza kugira ngo n'imiti wenda ibugabanya arayifata oya nzaza mfate ku yawe yanjye arashize ntabwo bajya bayisangira kiriya kinini ntabwo wabonye ko kiba cyanditseho one person ntabwo wabibonye murakizi tujya dutizanya dore twiga muri segonderi waguraga nk'akabombo urumva umupeti yagusaba ukamubwira uti nuko ishashinye ijugunye ati ntabwo wabibonye ko handitseho one person aho bize neza ati ntabwo wabibonye seti rero ni umunyarwenya ukomeye cyane muri Zubi Comedy no mu Rwanda hose muri rusange ngira ngo ni na bamwe mu banyarwenya bajye bagira amahirwe yo kujya gukora ibitaramo hanze y'u Rwanda ikindi amaze kugira consistency mu gukora show yabo ya Iwacu Comedy ariko bagenda bakora editions zitandukanye this time round bagiye gukora Iwacu Comedy Summer Festival izaba kuri iki cyumweru seti mwiteguye gute turiteguye kabisa ubwo bwo turabuhorana uriya mujamanje samu nimwabonye ko yagiye mu wadepe nubwo se ubungubu twebwe abakomediye batwita imbwa ubu kudutandukanya bisigaye byoroshye ni wa mudepite ngo cyangwa ni yamba
rero tumaze giye turepeta n'abakomediye bose ba Rusine ba Rufendeke ba Joshua mukanya nibwo ndi bujye gutega umukomediye kuva muri Nigeria ukomeye cyane gire ngo baze kudushyira kuri screen abantu baze bareba amaposture bita ntakiruta imana yisi mu Nyarwanda ariko yitwa Kingsley ukunda kuvuga ngo this world no balance no balance urumva rero ni show nziza cyane irimo abakomediye bakuru mu Rwanda bakomeye hakazaho n'uwo mukomediye wo hanze ni igitaramo kinini cyane twatangiriye tariki enye igisenyi hari huzuye kandi nibwo bwa mbere yabereye show ya comedy abanyakigali bo barabizi ni ibintu byabo kwitabira ibitaramo igitaramo kizabera muri Expo Ground hano igikondo ku cyumweru kabisa kizaba gitangiye bizaba bimeze neza cyane kwinjira na amafaranga makeya ibihumbi bitanu asanzwe hakaba itike ibihumbi cumi ibihumbi makumyabiri ibihumbi mirongo itatu na tabure ibihumbi magana abiri izaba iriho boto ya Jameson ukaza tukishima dufite n'aba MC bakomeye mu gihugu harimo MC Nario na Anita Pendo kubera ko ari summer dushaka kuvibinga we need vibes kabisa kizaba ari igitaramo gikomeye cyane rero turatumira abantu bose kuzitabira ku cyumweru kizatangira kare kubera abantu bazaperforminga ari benshi kandi ari abakomediye bakuru bazamara umwanya kuri stage saa kumi tuzaba dutangiye umukomedi wa mbere azaba ageze ku rubyiniro ariko njye ndashaka kwimenya nyuma y'uko ntakiretse imana aza mu Rwanda akiva mu Rwanda kabisa ikintu cyose cyaberaga kuri social media mu Rwanda twe ntabwo twari nyine everything byari u Rwanda mwamuhaye iki niki nk'ibihe bintu bitatu ushobora kumbwira uvuga uti yishimiye kino kintu iki niki nicyo cyatumye noneho adahinduka kuvuga u Rwanda kuri social media ry'amakuru mfite ni uko ari mu Rwanda yanyagiwe umunsi umwe amaze kunyagirwa yaranyagiwe cyangwa yaranyagijwe ubwonko bwanjye bwari butinze guprocessing yaranyagiwe n'imvura y'amahindu iyo mvura rero ntimugaruke uri hariya muri Nigeria arashyuha cyane rimwe mu mwaka nabwo bibasaba ko iba yazanwe n'umuntu wateze indege se ibaze kuza uvuye muri Nigeria uje kunyagirwa oya noneho niyo ngiyo bayigi banyagira iba yagiye iteze indege Senti ntabwo ari seriye bro none no kuvuga ngo rero igiciro cyo kumuzana mu Rwanda ntabwo cyaba kiri hejuru cyane ntabwo Brenda nawe ntabwo ari seriye nawe ni umukene uzategura umutaka cyangwa imvura ihagije reka nibwire iwe mu rugo kabisa ariko sharaga muri seriye kabisa amakuru ufite ubwo yari nayo yaranyagiwe kabisa aradiha koko ese pe nababonye umuntu umukobwa nawe ni umustari muri Nigeria guess yaje muri bar agenda avuga yuko mu Rwanda ikase igiti kimwe utera ikindi biri mu bintu nyine bituma ni imvura igwa nyinshi so urumva rero ibintu biba byoroshye ariko Brenda bari tayari mari ni gutyo usanzwe se cyangwa byaje umunsi ni gutyo usanzwe Brenda bashobora kuba ibyo bintu nabigiramo uruhare kabisa bikome sitwa niba ari Chiomara yakoze nka liste y'ibintu nka 20 yari eh hariho nabonye ejo bundi bari muri bank ku squat tebwo kandi wowe uri kubona wakanagamo eh kabisa ntabwo njya murusha uravuye ishuri nika kunanira turaganira ibindi ntihongera kuvuga ku gitaramo cyawe nta kibazo iyo ushaka ubundi gupimamo hariya utekereza ikintu cyiza ukunda bigasa naho hariho ugiye gushira we nta mvura ukunda nkunda basket umuse ntabwo uri bwongera kuvuga ku gitaramo ongera ubitekereze neza ntabwo nongera kukivuga ariko kizaba ku cyumweru ntabwo ndi gukomeza nkivugaho cyane kikamera muri Expo Ground gikondo ndakomeza nkivugaho kandi natsinze dore afishe ngiri barahita bayikura hahahaha
Uranze ko umusoretse wa kwabona gakari hari ya cyangwa wenda reka mbe usiriye nk'umuntu ndumu komedi reka mbikore biri serious okay haya byari brag yari brag wo mapireme kawo mapo nabwo kaba no no ukuntu ukagiye mo ngabantu giye kugakira nibyo bince cyane wenda n'umwangu ukuntu yakanaze uracyashaka ni mahirwe bwa nyuma none wo tube seriye si urakihorera ugiye kukanaga mu cyatubyihorera reka nyembwira abantu ndu umukomedi ariko this is a serious issue nyene oya hitamo hari uku kareka tukiganirira cyangwa ukakanagamo nukanagamo turakomeza tuvuge kuri konseri yawe nika kunenera turabyihorera na konseri twa kuvuga wo tube seriye urahitamo kukihorera unsubize ibyanjye cyangwa urakana uragerageza hashize iminsi mbona wowe na Sam mufite ukuntu buri wese ashobora kuba hari ukuntu ari gukora ukwe niyi show urebye ukuntu iri kuba pushed birasa naho ari wowe uri kubikora ku giti cyawe wowe na Sam mwaratandukanye cyamura cyari kumwe Sam ntago tukiri gukorana ariko buri igisubizo ntiwagikuyemo ra utarana kivuga umuntu yahise acyumva akivuga ati Sam ni umuyobozi se yakina ubuga ubwo Sam yagaruka gambara ikanzu avuga ngo nitwa nyamajana mudepite muzima nimukaneranya ahubwo murashaka ngo depite agaruke avuge ngo nitwa nyamajana mu minsi murenga ntabwo amugore muri buriya bubwa Sam agitangira kwiyamamariza ubu depite bije atangiye guhemba akavuga ngo arakina ari muri drone iravuye se muri zupe bro bije niyo yatumye dutandukana Ariko ukinira za Dubai ahantu nyine akasaba mu nteko ngo nta kuntu twasaba hehe ugasanga turi gusaba ibyangombwa byahantu tuzakinira ukwezi kose abafana bari aho bategereje video kandi seti nimenyereye gukina video yo mu bigori niruka nayo isohora abantu bagaseka ikintu ugenza wakoresheje ni umumotari umumotari nawe naramwambuye mubwira ngo uzamugira umustari umumotari nawe rero ntibatekereza wa mbustari wambaye kasike abantu batari kukubona akajya ngo ngo serious baza muri umugati ati bro bari kukubone ese baramubonera muri kasike Aje kuba magara rano karambira ngo bro ngurimbwa ngo kwanjye mbibwira umutari bagenzi banjye bakambwira ngo nguri he ngo nkabwira ngo ninjye wambaye kasike ngo nge sinyambaye se wa muzenga Umumotari wakongera kunyinira baramenye barakuvumbuye noneho basigaye bambwira ati turakora tutambaye kasike nkabwira leta ntabwo yemera ko umuntu agenda nta kasike rwose wibwe mwambare kasike mwaba muri kwica amabwiriza ikiganiro cy'uyu munsi se ubungubu koko ndabigenza gute ko mbona ari urwenya gusa gusa Sam ni ukuvuga yaretse komedi burundu cyangwa azakora ku giti cye Sam akomeje gukora sinzi wenda proje ari gutegura mu minsi iri imbere ariko hari akazi dukorana mu buzima busanzwe dukeneye twembi turaza tugakora akazi karakomeje mbega nta kibazo kirimo hagati niba munabireba ari kwamamaza show ku ma social media yiwe Instagram hehe ni umuvandimwe nyine dukomeje akazi kabisa gitaramo se mugiye kutwereka hari igikondomo kizaba ari ingaruka kwezi cyangwa ingaruka mwaka iki ni igitaramo kizajya kiba buri mwaka muri Sama bakita Iwacu Sama Comedy Festival kizajya kiba ari igitaramo kinini ubundi tugira ibitaramo bitatu hari igitaramo bita Iwacu Comedy gusa cyo kintu cyo kiba buri nyuma y'amezi atatu akaba ikindi bita Comedy Jam cyo ni igitaramo kibera mu mabaza abantu bari kunywa bakajaminga kabisa akaba rero n'iki ngiki ni kuri edition ya mbere kigiye kuba bita Iwacu Sama Comedy Festival urumva ni igitaramo kinini gifite imbaraga kizajya kiba buri Sama buri mwaka ingaruka mwaka okay abanyarwanda se bakiriye ntacyo bitse imana gute kuceriwe ukomeza kugaruka mu bitaramo byanyu bya comedy Abanyarwanda baramukunze kubera ko nabakunda u Rwanda yita umunyarwanda yita
takiruta imana urabyumva ana postinga posta yavuga ko azaza yagize hafi comment igihumbi z'abantu bamubwira ati tuzaza turakwishimiye nawe biramushimisha cyane mukanya saa 3 zano mu Rwanda nibwo ndi buje kumutega ku kibuga cy'indege araba yahageze kabisa ubundi dutangira imyiteguro ya nyuma y'igitaramo kizaba ku cyumweru ariko hagataho mbere yaho dufite igitaramo kuwa gatandatu kizabera mu mabisi ano mabisi y'Kigali tuzagenda dusetsa abantu tubintateninga mu mabisi umunsi wose muri rinya zose z'Kigali zose uvuga umuntu utaramo utaramo buri muntu afite imodoka tuzabasanga mu modoka zabo yarutaramo ntago bizakunda bora buri muntu afite imodoka ye ubwo bazazizana ku cyumweru muri show igikondo n'igikondo kabisa n'ahantu hari parking nini niba ku bantu bajya baza muri expo akenshi abantu banga kuza mu bitaramo kubera ikibazo cya parking ariko n'ahantu hari parking nini hajya n'imodoka 5,000 iriya tente ko nabonye ari nini cyane iriya tente ni nini cyane niyo mpamvu twayifashe abakomediye dufite ni abakomediye bakomeye n'amatike ubu bari kuyagura abantu ari benshi bari kubukinga amatabure so rero niyo mpamvu iki gikorwa ni igikorwa kinini niyo mpamvu twahisemo gufata iriya tente nini hari igihe twafataga amasare mato ugasanga umuntu yishyuye itike arahagaze yishyuye itike y'icumi ari muri bibiri yishyuye ugasanga bari kwivanga ariko ubu ngubu buri muntu azaba yicaye muri space ye neza fresh sana none ko ari kugufasha kwamamaza igitaramo cyawe uri kumufasha iki mu bijyanye no kwiyamamaza kuba depite mugenzi wawe Sam uri kumufasha iki Sam njye naramubwiye ko ashobora gutsindwa ariko bitari cyane ukuntu abanza kwigira seriye njye nibyo binsetse abanza kwigira seriye azukagira ngo agiye kuvuga ko ashobora gutsindwa bitakabije ikintu ubanza gufasha umuvandimwe abanza akiyakira mbere ya situation ibindi bikaza nyuma mukagenda mubizi ahubwo se bigeze gutya akahita aba umudepite wahita ujya i Bugande ni igihe waba ugiye guhigwa ariko uyu muntu iguzi ko ntari nzi ko asetsa gutya ugiye guhigwa ntabwo narinzi ko umuntu amasetsa gutya kabisa ntabwo narinzi ko asetsa gutya ubwo ngubwo niwe waba uhindutse ikibazo njya muhigo utageti n'ingengo ariko Samu ngo niwe wateye icyizere ngo barafinda ngo barafinda yaravuze ngo ndabona abagenzi banjye bari kujya ubundi Samu na barafinda ngo barahamagaranye ngo turafatanye iki muvandimwe ngo turafashanye iki koko twese dusetse abanyarwenya bari kubijyamo reka ubwo umwaka wanjye wageze ngo reka bijyemo ni danje ariko Samu nzamushyikira by the way turetse blague ni umuvandimwe twarakoranye kandi biriya bintu ni ibintu ashoboye yize masters muri ntuza mu bijyanye na communication ni umuntu nyine w'umuhanga yabishobora abantu bamutore kabisa tugira umudepite natwe w'umunyarwenya muri rusange kandi azabishobora azamenya kutuvugira no kuduhagararira yarangije masters urumva ko ari umuntu wize ni ibintu yigiye rero abantu ndabasaba ko bamuha amahirwe bakamutora tukamushyigikira byaba ari byiza cyane bre njye nkunda ikinyamurenge rero ubu ngubu nabangamiwe cyane kuba tumaze iyi minota yose ataravuga mu kinyamurenge ntacyo ukunda wowe ikinyamurenge ndagikunda cyane washatse ikibazo umubaze se akagisubiza mu kinyamurenge ikinyamurenge njyewe ubwo ikibazo cyanjye kirakomeza gite muri iki gitaramo cya Iwacu Summer Festival nk'abantu bakunda urwenya abantu bakunda kwishima no guseka nubwo abanyakigali nyine bamaze igihe bararakaye ariko nyine hari abandi baba bashaka guseka twitega iki muri iki gitaramo hazaba harimo iki watubwira nka details z'iki gitaramo ibintu bigomba gukurura umuntu kabisa akavuga ati sinkwiye kubura hano hantu ngo bidusubize mu kinyamurenge ariko kintu navuga iki gitaramo ni igitaramo kiryoshye cyane gifite ubushyuhe muri cyo n'abantu ikintu nababwira hari abantu bazaba banyagiwe mbere y'igitaramo bazaba bafite morali iri hejuru cyane bamaze kunyagirwa ukajya mu gitaramo bazaba bafite morali ikintu bakwitega abakomediye bose bahari ni abakomediye bakuru
warusine babasinzi babamu bazaba hari bari kubabogaho byo diyatse kizahari gitaramo kijoshe cyane naje se bagabo ndaharinza abandi kubabwira makuru yo kwa sokuru ku kiraro kubyuma by'abazungu bitacu gushijwe na makinga mwibaraba muzaze no kuri bizaba bijyoshe cyane na Filipita zaba hari na Brenda zaba hari muza mubona kuri televiziyo mujye amafoto nabo abasaba ari abastari benshi ufata amafoto n'abastari ikindi abakomediye bamazigiye bitegura bose ikindi twafashe abakomediye b'ingere zitandukanye kugira ngo abantu bose baryohewe twafashe Rufendeke kugira ngo abajura n'abanyamirambo bazase dufata Joshua Joshua buri amaze imyaka myinshi muri komedi amaze kamukanyaga kugira ngo n'abasaza nabo bazahage dufata Rusine kugira ngo uriya munsi abasinzi bazasindire hari nanje barafata kugira ngo abapasiteri bazaze abakozi b'Imana nari ngize ngo nokugira biwacu bazaze nabi wacu kukira rwo bazahagere bizaba biryoshe cyane dufata na Takiruta Imana nawe kugira ngo aze atubwire amakuru nyine ajanye n'ukuntu yakunze u Rwanda icyo kibazo nzakimubaza kuri stage kubaza Takiruta Imana niki wakundiye u Rwanda ese ibyo bavuga by'imvura nibyo cyangwa hari ibindi byagukuruye ukunda u Rwanda rero turabatumiye ni ku cumweru cyangwa se niyinga niko bavuga mu kinyamurenge ngwenye niyinga akonga akoma kagutahe mu free ninga basagere mu tutu tumeze neza cyane kwambaye neza twakubisa igitoko igitoko rakize oya ni kwa kundi utebezanye ni twakubita igitoko nande nzabona kubisa igitoko kristo uzaba wakubisa igitoko igitoko bimeze neza cyane none kuki ntabakobwa barimo abakobwa babakomedi abakobwa turababona bitinyuke bakora komedi umukobwa jari akamatitiramana aho gutera blaga gatitiramo amabuno ese ma ugwaye malaria n'igituri nanone subiri wazo twebwe turi ibihume twabaye ibihume tuzi ku bwantu wose navuga rero ntabonatinya stage ntabonatinya niyo mpamvu ariko turi gushaka abakobwa bitinyuke nabo mu minsi mike ya muzabona muri komedi mwese bariya baba muri jeans nago bemera bro bariya bazakora ukuntu biba bimeze baba ari abakomediya bakizamuka bazababanzaho bariya bazaba performinga tukiri gukora amasuku muri tuza muri tente ubu ngubu bari n'abari gukora arabatangiye aho ngaho bakoze kare abandi bakoze bari gukora havuye abakobwa bane tarawa abantu bacitse uriya mukobwa tumubonye uvuye ahubwo ntagusekeje nawe zureka ante ya maburo agaye amateka we gusa ngo pita imo bana mutamuduteka na amateka we gusa ndasekera mu rugo none namwe aho ngaho ku kiraro mujya mwumva imiziki itari gospel turayumva kabisa kankiri abakobwa bafite ubushuhe ni indirimbo nziza cyane yatunyuze mu bihe bitambutse ariko ni uko yari harimo gitwaza payasi na melodi ariko abana bikigiye muransetsa koko muza mukangwa n'utuntu tworoheje niko gitwaza bavuga warabyumvishe ndavuga ati tuwe dutuntu nk'utwo koko ngo umuntu yahe tukabateye nawe ifaranga bamuhaho ziriya ndirimbo ku ifaranga baze gitwaza arayashaka gitwaza n'umukire kabisa nabo bayakeneye so ubwo ngubwo DJ gushyiriremo abakobwa bafite ubushyuhe kugira ngo tunaguherekeze hari ikindi kibazo bashaka kumubaza I'm satisfied. You are satisfied? Yeah. Just seeing me in the show. What about outside? I could have killed a lot. Ninja munyamurenge w'isinzi cyongereza cyica. Yaga kantu baza tu. Mu cyongereza? Cyangwa Brenda nagira. Icyongereza ko numva nange kinani.
Ai gamashi, bonito mugo. Não, uziki sirimba eh uko nyine bakivumbuye mpari je wereka kugira aya bakivumbuye mpari ari umusinzi w'inyamira yaciruhande gukanisa by'abanyamurenge aravuga ngo kikimasuro ngo kite biti zidasanzwe ari biki sirimba yageze bari bamwishye ngo yibwa kiraja he ngo yidayimoni giye he ukakanye Ukibaza cy'icyongereza wakibuze. Wakibuze. Cyangwa se igifaransa cyo nyine cyongerageza. Nta kibazo njye nize neza. Oya. Igifaransa urakivuga? Ya, je parle français. Eh, ugaho mubaze nanye ndamubaza mu cyongereza ndaba nakibonye ikibazo. Yibutsa cya kibazo turi mu. Cya kibazo turi mu gifaransa ariko mu gifaransa. Senhor, não me diga que deve ir quente. Olha, como está perto? Je m'appelle 7 secondes. Eu não sei se você vai me dizer que eu m'appelle 7 secondes. Isso não é por hindu. Em francês, você vai finir. Je m'appelle 7 secondes. Olha, você vai ver que tem diferença em nenhum ver. Olha, quando tu cuganira, eu não sei. Diferença é que eu não sei. Diferença é que eu não sei. Eu não sei. Eu não sei. Go to Christmas Day. Go download me. Niko, na go ya sabari ifti. Mubgira sabari ifti mani mugi France wa mugani. Bivuge mu cyongereza. Hari ikibazo twigeze kubaza babu. Hano cyateje ibibazo bikomeye. Urumva ni gute wavuga mu gifaransa ngo Yaretse mu kota agiye kugisekara n'ake. Urumva ngo mufate mufate urupapuro. Eh mwese mufate. Ngo muri class. Muri umwana umwana hamari mwabwiye ngo mufate impapuro. Eh mufate impapuro wenda bagiye gukora nka assignment turi kwanga gushyiraho birebire kugira ngo twe kugora vuga juste mufate urupapuro ko duvuze ngo mufate urupapuro wenda dukore interrogation tukaba tukugoye byaba bibaye byinshi bivuge muri mu gifaransa cyangwa nuze cyangwa muri prince parove aya oya ni muri preza ni muri preza niho dushaka ko yarakize ya urumva ko nyize yarakize bivuge muri preza ya so na kaso kandi merci beaucoup merci beaucoup y'abanyeshuri ni merci beaucoup classe touché l'examen. Iyo mufata urupapuro urupapuro ko nanze kurushiramo navuze icyo bari bagiye kurukoresha examen L'examen, très bien. Voilà, ça va naturel. Oui, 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 ariko ni serije ako nge numva cyakumubaza icyongereza akakivuga nyine akadusubiza nk'umunyamurenge urimo kuvuga icyongereza bidufasha uturwane yo kabisa nuko ikibazo cyanze kuza mani ikibazo cyanze kuza kabisa umuje cya Dr. Ntakirutimana ta Dr. Ntakirutimana sanamubaza nk'ikihera okay Can you please tell us your top 5 run comedians? Which one? Top 5 run comedians. Your favorite five comedians. Of course. Yeah. Can. I speak like American or Oya munyamurenge. As far as stand up comedy is concerned. The top 5 run comedians. Top 5 comedians in stand up comedy. We have in Uganda.
we have this man called the Rusine, very drunk and drinking man. We have Joshua, or the man in the career of comedy. Yes. We have Rufendeke, very stubborn man, yes. A comedian. Yes. We have Fari Mercy of Jenny's comedy. Yes. And we have this one. We have Those are four. We have Asankusi. Who? Asankusi. Good comedian. I have Arthur. Asankusi. Asankusi. Atankusi. Good comedian. Asankusi. Atangusi. Asanankusi. Vas-y, vous gars, Arthur. Arthur. Very fresh. So line up ngira ngo mwabibonye mwese muzagende Sunday kuri Expo Ground Gikondo ku itariki 9 ubundi mushyigikire aba comedians biwacu by'umwihariko Seti wa Zubi Comedy wateguye mwakire no mu Nigeria akaba ari umwe mu bantu babasha gukora sketch akabasha no gukora stand up comedy sibyora nakora na stand up akora na stand up nayingize ngo ndibeshye kabisa very nice bizaba ari fresh sana ndikubaza yuko rero twasoreza hanga ikiganiro ubwo ngubwo kandi biba biri serie abakubwiye abakomedie batanu yemera mu Rwanda sibyo biba biri serie ubwo yakubwiye ko yemera Fari Mercy akaba yemera Rufendeke yemera Rusine akaba yemera Joshua na Asanankusi Sanankusi. Babiri serious abagabo aba yabakubwiye. Ubwo bagukinira ubushyuhe mu gihe tuguherekeza. Bakinira ubushyuhe n'ubundi ndashushe. Imvura wayibuze. Imvura ni ukuyigusha. Hari message waha abantu bari badukurikiye bwa nyuma kugira ngo tukureke. Message nabaha ni ukubatumira mu gitaramo mbashimira ko bamaze igihe badushyigikira. Amatike wayagura kuri iwacu comedy akadomo com cyangwa se ukabahamagara zino nimero 078-6-6-4-4-1 078-6-6-4-4-1 ukabaza informasiyo z'igitaramo bazagere kare kugira ngo show ntibacike bazagere saa 9 rwose aba DJ bazaba batangiye gushyushya abantu bimeze neza hari ibiryo hari ibyo kunywa ni sama nyine no guseka no kunywa no kurya bizaba biryoshye cyane ndabatumiye ku cyumweru tuzahore muri Expo Ground Gikondo ese ko nabonye abastari benshi batumiye abantu ibanga nirihe nabonye ba Riderman nabonye ba Bulldog urumva ko nabonye abantu benshi barimo gutumira abantu muri iki gitaramora ibanga wakoresheje niri ibanga nukubana nabo kandi nkaba mbasetsa buriya Riderman kugira ngo ampira video nabanje kumukorera stage nzakora muri Expo Ground Gikondo baba menya barani inshuti zanjye nyine nabo buriya baba bashyigikira nyine igikorwa cyiza nta muntu utagishyigikira mababona ko ari igikorwa cyiza gifite akamaro muri industry ya entertainment iyo mpamvu buriya baba bagishyigikiye ba Bulldog ba Phil Peter nawe warabikoze asante sana rero ni gushyigikirana muri rusange ejo n'ejo bundi nawe yakora igitaramo nanjye nkamushyigikira nuko yo bigomba kugenda kandi abantu bagomba kuza people should come not only ko bakunza abakomediani bariho nubwo mbizeye yari abahanga ahubwo no gushyigikira movement yuko hari undi muntu uri kubasha gutegura show za comedy ngira ngo comedy ni kimwe mu bintu bikunzwe niba ngira ngo bijyana n'ibibazo tunifitiye ko ari byinshi by'umubabaro urumva comedy ni imwe mu bintu byinshi abantu bategura show ni ngira ngo hano ni bakeya so kuba hari umuntu nawe wundi uri kwiyongeramo ubikora neza we have to support it tugomba kubishyigikira kabisa Seti turagushimiye cyane rero reka DJ mu adutemo ubushyuhe ubundi turakomeza n'ikiganiro mu kanya wakoze kuza santi bless up Don't Choice Live